turashima Imana muri iki gitondo cyiza iduhaye. Reka dufatikanye abantu bose aho bari dushima Imana, dusenga Imana muri iki gitondo cyiza cy'uyu munsi w'Imana Imana iduhaye. Turaciye bugufi Imana yacu, turakwizeye, turacakwiringiye, muri byose uri Imana. Twarakubonye, twabonye amaboko yawe, na n'ubu uracyari Imana. Ibikomeye byose birahinduka, ariko wowe ntujya uhinduka. Uko wahoze kuva kera na n'uyu munsi uri kuri Imana. Shimwa ko waduhaye agakiza k'ubuntu. Shimwa ko turagiye tugejeje kuri uyu munsi kubw'umugambi wawe. Nemerera umuntu wese ubasha kumva ijambo ry'uyu munsi, ubasha kumva indirimbo nziza, ubasha kuba mu bihe byiza by'Imana, umwegere Imana. Wegere n'abandi bose batarakizwa, abakiboshwe n'imigozi itandukanye, Imana ndakwinginze ngo wegere. Iki gihe kibitubere igihe cyo guhemuka no gukomera cyane. Turakwizeye Yesu, wirwane natwe, wiruvugane natwe, wirutunezeze, dukomeze abari bacitse intege bongere basubize mu imbaraga. Iki gitondo kitubere igitondo cy'umugisha, igitondo cyo kunezerwa, igitondo cyo kumva Imana iganira natwe, igitondo cyo guhemuka. Urakoze Data kuje twumva none n'iteka ryose mu Yesu Kristo, amen. Turashimye Imana itugiriye neza, tukaba tugeze kuri uyu munsi kubw'ubuntu bw'Imana. Imana yaturinze muri ibi bihe, Imana ikomeje kuturinda twebwe twese, ikabirinze imiryango, ikabirinze itorero, ikabirinze ndetse n'igihugu muri ibi bihe bigoye by'indwara yandiganije isi yose. Ariko Imana yakomeje kuhaba mu bihe bimeze gutya. Imana ntabwo yadusize, ntabwo iranatureka, iracyari kumwe natwe. Kandi hagiye hasa n'ahungabana ikijyanye no guterana, ariko gusenga kw'abakristo ntabwo kwigeze guhungabana. Kuganira n'Imana kw'abakristo kwigeze guhungabana. Nta kintu kijyanye n'imbaraga zo mu mwuka cyahungabanye, kubera kuko tuganira n'Imana mu buryo bwinshi. Rero hamwe n'ihishurirwa, ndumva hari ibintu bikeya ushaka kubamenyesha. Mu bihe birebire dusa n'abatabonana, ariko tugiye kubonana muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga. Turashaka kubamenyesha kuko twatangiye uburyo bwiza kandi bushasha bugezweho bwo gukoresha YouTube kugira ngo tubashe kugira amateraniro. Rero turasaba buri mukristo wese kwigora, nubwo biba bigoye, ariko umuntu wese yigore, yiyabone, kugira ngo igihe cyose hazaba hari inyigisho azazikurikirana. Igihe cyose hazaba hari ibikorwa byiza bikorerwa mu itorero, tuza tubicisha kuri uyu murongo kugira ngo bibashe kudufasha. Rero buri muntu wese naho niyo tuzaza dukurikiranira cyane no ku rubuga rw'itorero rwa WhatsApp, niyo tuzaza tugenda dukurikirana ibikorwa byose bizaba biri gukorwa mu itorero. Rero urebye naho uzaza ubona hazaba hariho inimero. Iyo nimero ya Momo niyo tuzaza dukoresha mu buryo bwo gutura no mu buryo bwo gutanga ibigiracumi. Hariho na account wabasha kubishobora nawe yayikoresha. Rero nubwo dusaba abakristo, ntabwo ari ibihe byo kuryama no gusinzira, ni ibihe byo gukorera Imana. Ntabwo imirimo y'Imana yahagaze, ntabwo ibikorwa byose itorero rikora byahagaze, kandi dufite inshingano zo kubikora mu bihe biryoshye n'ibihe bitaryoshye, ibihe bishoboka n'ibihe bidashoboka, dufite gukorera Imana. Rero ntihagire uwo Satani yibiramo kubera ibihe turi gucamo, kugira ngo agabanye imbaraga ziwe zo gukorera Imana. Twongeye kandi kubinginga kugira ngo turusheho gukurikirana
mu buryo bwose bushoboka turusheho kugenda dukurikirana, duhembuke mu mitima, dusabane n'Imana kuko byari bisanzwe. Imana ibahe umugisha kandi mboneyeho no kubasuhuza mwese. Ndabizi kuko twebwe twese dukumburanye, ibihe binini abantu baba benshi batabonana, ariko ntibashije kugira amahirwe yo guhagarara hano imbere yanyu. Ndabasuhuje. Imana ya Isiraheli ikomeze kubagirira neza. Mu bibanza by'ibanze twabanyesha n'ibyo byo kurushaho kubakangurira, kurushaho gukorera Imana, kurushaho gusenga, kurushaho gukurikirana iby'umurimo w'Imana. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Tugiye gucishaho indirimbo, hama nyuma y'iyo ndirimbo twongere dusangire ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Everything I give to you, I surrender all to you. Everything I give to you, before nothing. Withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything to you. Everything I give to you. Withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're mine. You are together lovely, all together one, all together wonderful to me. Here I am to worship, here
umugisha bari badufashije muri uyu mwanya. Reka dufate umwanya mutoya tuganire ijambo ry'Imana. Uwiteka twongeye kuguha icyubahiro cyane, tugiye kugera kuri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Ndasabiye buri muntu wese uzumva iri jambo, murwayi rimukize, umunyantege rimuhembure, wasubiye inyuma rifite imbaraga yo kumugarura, ribasha gukiza indwara zigaragara n'izitagaragara, ribasha guhembura imitima inaniwe, ribasha guhembura ubuyisani. Mana, ndakwinginze kugira ngo ukingure amatwi y'imitima ya buri muntu wese, kandi ijambo ryawe ritugirire akamaro mu gihe cyane. Urakoze data kuko uje twumva, urakoze kuko twebwe turi abakozi, ariko ni wowe ugomba gukora. Ni wowe nyiri umurimo, ni wowe nyiri itorero, ni wowe nyiri imitima, ni wowe ubasha gutegeka bigakunda. Nyemerera ikiganza cy'Imana kibe kuri buri muntu wese, kandi umugisha ube kuri buri muntu wese ubasha kumvira ijambo rimugirira akamaro. Urakoze Yesu, amen. Reka dusome muri ijambo ry'Imana riri hano mu butumwa bwiza bwa Luka igice cya 11 umurongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, databuja twigishe gusenga kuko Yohana yigishije abigishwa be. Aramubwira ati, nimusenga mujye muvuga muti, data wa twese, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uko bukeye uje duha ibyo kurya byacu by'uyu munsi, utubabarire ibyaha byacu kuko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose, kandi ntuduhane mu bitwosha, ahubwo mu bitwosha. Arababwira ati, ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati, nshuti yanjye zimanira imitsima 3, kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo, none nkaba ndafite icyo nyizimanira. Uwo mu nzu akamusubiza ati, windusha, namaze kugarira, njyamanye n'abana banjye, nabo niko sishoboye kubyuka ngo nyiguhe. Nishaka reka turekera aho ngaho, turabona gukomeza. Natekereje ko twaganira ku ijambo rivuga ngo kumenya uburyo bwo gusenga. Dukunda kwiga inyigisho nyinshi, ariko hari n'izindi nyigisho dukeneye kandi zibanze, za fondasiyo y'ubukristo, za fondasiyo zo gukomera mu ijambo ry'Imana. Iyo twakamenye imbaraga zo kwiga no kumenya gusenga, niryo jambo turi buganireho, kwiga kumenya gusenga. Iri jambo umugisha umwe yaragize ihishurirwa, arareba Yesu bagiranye igihe kinini bagendana, ngo aje kureba asanga imbaraga zose za Yesu zari zihishe mu gusenga. Yesu yakoraga ibintu byose agasenga. None aravuga ati, birakenewe natwe ko tumenya ibanga neza, tukamenya imbaraga ziba mu masengesho. Ese ni gute tugomba gusenga? Yohana yagendanye n'abigishwa biwe, ariko ngo bose abatoza kumenya gusenga. Iri niryo jambo numva kuko ari byo twaganiraho, tumenye ese koko hari uburyo bwiza bwo gusenga. Ese koko hari amasengesho afite imbaraga. Ese koko hari amasengesho abasha gukora ku mutima w'Imana. Reka dusubire mu buzima busanzwe.
burya kominikasiyo yose nziza ifite imbaraga. Kominikasiyo yose nziza ibasha guhindura ibintu. Igihe cyose ushaka kuganira n'umuntu mu buzima busanzwe, igihe cyose ushaka kuganira n'umuntu ubanza kumenya uburyo bwiza bwo kuganira. Ijambo ryiza riremereye iyo ritaciye mu muyoboro mwiza wo kuganira, iryo jambo rirapfa rigira uburemere bwaryo kubera kuko bitagiye mu buryo bwiza, bitatanzwe mu buryo bwiza, ritaciye muri kominikasiyo nziza. N'Imana hari uburyo bwiza bwo gusenga. Rero ubwo buryo bwiza bwo gusenga nibwo busabye ko twiga tukamenya gusenga neza. Abakristo benshi muri ibi bihe, benshi ndabona harimo akantu ko kutagenda tutamenya neza gusenga. Ese ni gute tuganira n'Imana? Ese ni iyihe cyane, ni iyihe murongo, ni iyihe nzira dushobora gucamo tukaganira neza n'Imana? Reka mbabwire ikintu kimwe, Imana igira amahame. Imana igira amahame. Kuko Imana igira amahame, niyo mpamvu igihe cyose tugiye hanze y'amahame y'Imana, kominikasiyo yacu n'Imana ntigenda neza. Igihe cyose nubwo wasenga isengesho rigufi rihagaze mu mahame y'Imana, rihagaze mu murongo mwiza w'Imana, iryo sengesho rifite imbaraga, rirahindura. Ndibuka hari umuntu umwe twigeze kuganira igihe kimwe, atubwira ukuntu yigeze atangazwa n'amasengesho y'umuntu, ngo aramubaza, aramaze gusenga, kuki wowe utazuvunika ujye gusengera ikintu gikomeye, wagisengera akabona birakunze, ariko twebwe dushobora gukora ihuduma, dushobora gukora amasengesho y'igihe kinini, ariko ya masengesho tukabona nk'icyo twifuza kuko kitagenze uko cyari kugenda. Kuki abantu bose bakwegera? Kuki abantu bose bagusanga? Kuki? Ni umuntu bw'Imana, ariko kandi hari umurongo mwiza, hari abawusobanukirwa bakamenya gusenga neza. Manishimye. Hari abamenya neza isengesho rikora ku mutima w'Imana. Isi irimo iratwara abantu mu buryo butandukanye. Isi irimo irarangaza. Nubwo izo ngo agiye gusenga, akaja gusenga akisanga yasengeye mu mubiri, yasengeye iby'inyamubiri, ariko iby'Imana igwana nabyo cyane, iby'Imana ishaka cyane ni ibifite akamaro ku bugingo, ni ibifite akamaro kuri twe. Ni ibihe, ibi ni ibihe byo gusenga abakristo, ibi ni ibihe byo gusenga. Kandi amasengesho tugomba gusenga si amasengesho yo kujya kubwira Imana ngo twakenye ibi, twabuze ibi, ibyo ni bito cyane. Ni amasengesho yo gusenga, ugasubira ugasenga, bitari byo kugira ngo ugere ku cyo uri gusaba, ahubwo usenge ugere ku rwego wumva Imana, wumva Imana, wumva Imana. Reka mubwire iki kintu, abasubijwe ibyo basabiraga bashobora kuzananira. Urugendo ruzagera haterera abananirwa, ariko uwasenze akagera ku rwego yumva Imana azakomera. Abasenze bakagera ku rwego babona ibitangaza bashobora kuzananirwa, ariko uwasenze akagera ku rwego yumva Imana ivugana nawe azaba atunze Imana yiwe atari Imana yabonye. Rero dusenga tugera ahantu amasengesho ahinduka ubuzima bwacu, amasengesho aba muri munezero wacu,
amasengesho ab'imbaraga zacu, amasengesho ahindure ibitugize byose bibe ibiramya Imana. Reka mvuga kuri ibi bintu, usenge kuko tugeze mu bihe tugezemo birakomeye, ni ibihe bisanzwe ko dusenga. Senga ugere ku rwego ubusabane bwawe buba bukomeye imbere y'Imana. Ubusabane bwawe n'Imana bugira imbaraga, kandi nta kindi kintu kizabukomeza cyane ni ugusenga cyane. Usenge cyane ugera ahantu uca imbaraga, imyuka mibi yose n'imbaraga za Satani zitugenda. Nibuka ijambo ry'Imana ratubwira ngo imbaraga turwana nazo usize inyama n'amaraso, ngo ni imyuka y'ahantu mu kirere. Ariko reka nkubwire, ikintu gishobora gucagagura imigozi yose na connection zindi zose zikugendaho, ikintu gishobora guca ibindi bintu byose bishobora kuba bikurwanya, ari imyuka ya karande, ari imbaraga zose wahuye nazo, imyuka y'abapfumu, imyuka y'abantu, imyuka duhura nayo, imyuka yo muri kompanyi, abo babandi tujana, abandi tuganira, abandi dusabana, abandi dusangira, abo dukorana. Ikizaguha imbaraga zo kunesha za mbaraga zose zinyoha ubumana muri wowe n'imbaraga z'amasengesho, ni igicaniro kizaba kiri muri wowe. Reka kwibutsa iki kintu, Imana ishimwe cyane. Kwibutsa iki kintu ukizirikane cyane. Ahari umuriro, ahari igicaniro, ibintu byose, imyanda, amasazi, inzuki, ntabwo tuhakirira. Igituma kenshi tugenda tugira ibibazo biremereye, hari igihe igicaniro kizima. Iyo igicaniro kizimye, isazi ziraza, isazi ziraza. Ariko ishaka kwirukana ibyo byose. Ndibuka twakuriye mu buzima, tworora inka, habaga amaperiyode amwe hakaba isazi nyinshi yaryaga inka. Kugira ngo twirukane ibyo bintu, ibyo bijyanye, twakoreshaga igicaniro. Ukeneye igicaniro, umuriro w'Imana, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo umuriro w'Imana wake, uhore waka mu gicaniro. Icyo gicaniro nta kindi, kora amasengesho. Usenge biryoshye, usenge bibishe, usenge biri kugenda, usenge bitari kugenda, usenge wumvishije Imana, usenge utarumvishije, usenge wongere usenge. Nibuka wa mugabo, nibyo yavugaje ngo si imbaraga zawe uzivoma he. Yongicu arabasubiza ngo imbaraga zanjye ngo ziba mu bintu bitandatu. Batangira gukurikirana batekereza ibyo bintu bitandatu byari byo. Arababwira ngo narasenze ndasenga nongera ndasenga kugeza inshuro zitandatu. Basubira ngo cya kabiri ngo narasenze ndasenga ndosubira ndasenga. Imbaraga z'amasengesho ziza zizamura ubumana mu muntu. Imbaraga z'amasengesho ziza zikurura ijuru. Imbaraga z'amasengesho ziza zikurura imbaraga z'ubumana bwose zikururuka muri wa muntu. Iyo zimaze kugeramo, niyo hahandi Paulo yavuga ngo sio mimi ninaishi, aravuga ngo bali Kristo ndani yangu. Ubasha gukora ibitangaza kubera imbaraga ziri muri wowe. Ubasha gukiza abarwayi atari kuvuga, atari kuri indyoza gusa, ahubwo ubikora kuko hari imbaraga zikurimo. Ubasha kwirukana abadayimoni suko wakonjuga amaverbe menshi, suko uzi gustructura amagambo, ahubwo bizakunda kubera kuko muri wowe harimo igicaniro, harimo imbaraga babadayimoni badashobora guhagarara imbere. Turi mu bihe bigoye, ariko tuvuga muri ibi bintu mbere yuko dusoza, tuvuga kuri ibi bintu bigera ko kuri bine. Hari umugabo nasomye agatabo kiwe kavuga imigabo n'imigambi y'imbaraga za Satani mu bihe by'imperuka. Aravuga ngo mu bintu bya mbere bigomba gutuma twifatira abantu, ikintu cya mbere ngo abantu bose mubagire busy, babe occupé, imyanya yabo ibukinze, nta mwanya bafite, nta
imyanya yabo yose iraboshe, mugende mubohe imyanya yabo yose, mubahe imirimo bagomba gukora, mubarangaze, kuko igihe kirimo kiregera. Nukuri usubiye mu gihe nk'iki, ubukristo bunyushwe nuko turangaye, abantu barabizi, abantu bari okipe, imyanya yo kuganira n'Imana irimo iragenda igabanuka. Ikindi kintu cya kabiri aravuga ngo mugende mubime ibihe byo gusenga, basigara n'Imana mu magambo, ariko Imana iri mu bikorwa igenda igabanuka. Mubime ibihe byo gusabana n'Imana, amaze ngo basigara n'Imana yo mu magambo. Bakristo, subira ugenzura ibihe byawe ufite byo gusabana n'Imana, subira ugenzura ibihe byawe ufite byo kuganira n'Imana. Subira, wasanga umwanzi yarakwibye, wasanga umwanzi yaragutwaye umwana, subira ugenzura ibihe byawe. Subira urebe ibihe usabana n'Imana. Mu munsi umwe usabana n'Imana kangahe? Mu cyumweru ufite ibihe bingana gute n'Imana? Mu kwezi ufite ibihe bingana gute n'Imana? Muri iki gihe turi muri intambara y'iki cyorezo cya coronavirus, uri mu bihe byo gusabana n'Imana, ufite ibihe bingana gute byo gusabana n'Imana? Ikintu cya gatatu aravuga ngo mubakure mu ijambo, ngo mubasige mu tugambo, ubakuremo imbuto y'ijambo ry'Imana, basigarana utundi tugambo. Bavuze inkuru ngizo, ibyo abantu barabishoboye, ariko dukeneye gutunga ubutunzi bw'ijambo ry'Imana muri twebwe. Iyo bakuri buri kibazo wari ufite verse bibiliya, kuri buri kibazo cyose ucamo, iyo wari ufite verse bibiliya wakomera muri bibiliya. Cyakane kivuga ngo mubateze umwuka wo gukunda ibintu. Iri jambo ni rigari, iyo urebye ayisigeze iratuburira twese kwiruka inyuma y'ibintu. Abantu bafite kwiruka inyuma y'ibintu mu buryo bukomeye, ariko ijambo ry'Imana ryo riratubwira ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose tuzabyongera. Twirwase kunyongera mbere yuko twirwanga ku byifatizo. Minisiteri ya Yesu yari ifite imbaraga kubera kuko babaga hafi, babanaga na Yesu, bumvaga ijambo ry'Imana, basengaga kenshi, bagaburirwaga kenshi. Ngiki kintu kizatuma dukomera. Igiteye ubwoba, abakristo barimo baratakaza umwanya wabo wo gushaka Imana, bakiruka nyuma yo gushaka ibintu. Ariko nusenga uzagira imbaraga, nusenga uzumva Imana, nusenga uzanesha, nusenga twige gusenga, tumenye gusenga. Yesu agiye kwigisha abigisha ahangaha, yababwiye amagambo utahita utekereza. Bamwe ngo twigishe gusenga, atangira kubaho ubutondo. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Ahantu hose hari ubwami bw'Imana huzuye imbaraga. Igikomeye si ibiyuha usenga, igikomeye ni ubwami bw'Imana muri bo, igikomeye ni ubwami bw'Imana mu muryango wawe, igikomeye ni ubwami bw'Imana muri proje yawe, igikomeye ni ubwami bw'Imana mu kazi kawe, igikomeye ni ubwami bw'Imana muri business ukora. Ubwami bw'Imana ni mu marakuza, ibindi byose bizikora. Subira kandi ubwize ibihe byo gusenga, subira kandi ubwize byo gusabana n'Imana. Imana ibahe kubwira ijambo, Imana yodere neza. Reka dusenge twese dufatikanye nawe muri tubwire Imana isubire ihembura imitima yacu, isubire dusubizemo imbaraga basubiye inyuma bose. Imana ibakomeze. Uwiteka Nyiringabo turagushima,
turamuhimbaje Imana tukuzamurwa gusenga kwacu. Ijambo ryawe turabizi, imbaraga zose zikubiye mu kuganira nawe gusenga. Ndasabiye buri muntu wese abasubiye inyuma, abari kugenda batendebukirwa, abakubiswe n'ibi bihe bigoye, ibihe itorero biri gucamo bikomeye, ibihe abakristo bari gucamo biruhije, ibihe nk'ibi cyo kwinjiza Mana kugira ngo ugende uhembure imitima ya buri muntu wese, usubizemo abantu imbaraga. Abarwayi babona ikiganza cy'Imana turabasengeye, ndakwinginze ngo buri muntu wese ijisho ryawe ribona hose, aho aribwa urahazi, aho ababara urahazi. Ijambo ryawe riratubwira ngo urutoki rwawe, imbaraga zawe, ukuboko kwawe ntikwaheze ngo kunanirwe gukora. Aravuga ngo ugutwi kwawe ntikwapfuye ngo kunanirwe kumva, uracyatwumva Mana. Mukoreho, kora kuri uyu muntu, kora kuri uyu mubyeyi, kora kuri uyu mupapa, kora kuri uru rubyiruko, kora kuri aba bana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro kubwo kumugirira neza. Ndasengera abafite imitwaro itandukanye, ndasengera abarushe n'abaremerewe, ndasengera abo bose bananiwe, ndasengera abo bose Mwami bafite ibibazo, ubagirire neza. Ndagushima ko kuri ibisubizo, ndagushima ko kuri twumva, mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, barakoze cyane.